Niwe wa mbere ubikoze ku mugabane wa Afurika by'umwihariko, ndetse abikora nk'umwe mu bakobwa baririmba by'umwihariko, ndetse akaba abikoze bwa mbere mu mateka ku mugabane wa Afurika nanone nk'umwe mu bakobwa bakiri bato, dore yuko nta n'undi muhanzi cyangwa se undi muhanzikazi urigera abikora. Ni umuhanzikazi amwita Ayra Starr, akaba akomoka mu gihugu cya Nigeria. Ngira ngo abenshi muramuzi kuko aherutse kuza gutaramira hano iwacu mu Rwanda. Uyu muhanzikazi yakoze amateka, ndetse amwe mu mateka abenshi bavuga yuko bigoye kuzabona undi uyakora muri iyi myaka ya vuba. Ni indirimbo yitwa Rush, ngira ngo abenshi barayikunze cyane, dore yuko iyi ndirimbo Rush yakunzwe cyane ku mugabane w'Amerika, Afurika ndetse no ku isi yose muri rusange. Rero iyi ndirimbo yaje kuba yuzuza 500,000,000 ku rubuga rwa YouTube, ndetse bikaba bibaye bwa mbere mu mateka, cyangwa se ari umukobwa wa mbere ubikoze mu mateka by'umwihariko ku mugabane wa Afurika. Uyu mukobwa byagiye bivugwa yuko uyu mukobwa ari umwe mu bakobwa bazi kuririmba, dore yuko yagiye akora indirimbo zigakundwa, ariko nubwo bwose yaje kugenda uyu mukobwa impano ye izamuka, abantu benshi bakavuga yuko ari amahirwe cyangwa se ari amahirwe yagiye agira, dore yuko nk'uko yagiye abitangaza, kugira ngo abe icyamamare byamutwaye imbaraga nyinshi, ariko agenda arushaho kubyitwaramo neza, dore yuko yafashijwe n'abantu benshi, ndetse ngo burya ntago yari azi neza cyangwa se nta cyizere afite cy'uko azaba icyamamare. Yitwa Ayra Starr, akaba ari umwe mu bakobwa bazwiho cyane kwambara bidasanzwe, dore yuko imyambarire ikunda kurangaza abantu benshi cyane, cyangwa se abenshi bakavuga bati iyo agiye kwambara ntago yita ku baza kumureba, nta nubwo yita ku bamukurikira. Ikindi, indirimbo akoze ni gake cyane uzasanga itabaye hit, kuko indirimbo nyinshi yagiye akora zagiye ziba amahiti. Ikindi, bivuga yuko uyu muhanzikazi afite impano, by'umwihariko impano y'ijwi, nk'uko burya muri studio ngo arikodinga inshuro imwe gusa itagira iya kabiri. Rero akaba ari we muhanzikazi ku mugabane wa Afurika by'umwihariko ubikoze bwa mbere kuba indirimbo yakuzuza 500,000,000 ku rubuga rwa YouTube. Ushobora kuba udukurikiye uri umufana wa Ayra Starr cyangwa se ukunda ibihangano bye. Duhure muri comment utubwire uburyo ki cyangwa uburyo wakiye iyi achievement y'umuhanzi kazi. Iyi ngiyi yitwa Taratibu World, ni mu gace twise Taratibu Update, aho tuba tukugezaho amakuru aba agiye acicikana muri showbiz ku isi yose muri rusange. Ibuka kugenda udukurikira ku mbuga nkoranyambaga zacu zose zitwa Taratibu TV, Instagram, TikTok ndetse na Facebook, zose zitwa Taratibu TV. Njye nitwa Eni Yusufu, duhure muri comment.